Ibyishimo byanjye mbikomora ku ntsinzi yabaye ejo dutora perezida wa Repubulika yego ku majwi menshi yagize akaba nawe yavuze ati abangiye inyuma sinabapfusha ubusa yego reka mboherereze ishimwe yego amenya ko ritaheze mu kirere yego izi saha ryatugezeho niyo mpamvu duteraniye hano nk'imidugudu ebyiri yego twishimira igikorwa twagezeho sinzi rero buno yego n'amaso gagira kukareba yego kugihe ibyishimo abaturage umuriro kugihe wese nta nyakatsi yego nta nyakatsi amabati ni kugihe yego amani mu bikoni yego tumeze neza mbese turashinganyije akarungiye kubyira rero yego ni akantu kamwe nshaka kuvuga niyo mpamvu yego mbabarira ngo ubyiye akantu kamwe yego kagame we emera tugutore egera mikorofone ako kantu gasubiremo cyane kagame wacu iyambarire rinete kugira ngo tumenye ku gipfunsi nagiye mu bitaro tariki 24 23 z'ukwa munane byara 24 z'ukwa munane nagiye umwana yaravutse mu gitondo kija kurya ibiryo byo mu bitaro banzaniye umwana abagiye mu twuma nagiye gutaha umwana banyishuza 152 nahise mbona umugore w'umugiraneza abaraje aranyishurira uyu mwana mubona niwe wamwishyuriye mu rugo nta n'ibiryo bangezaho nibyo nakesha Paul Kagame nagiye mu bitaro ukwezi kose ngifite inda nabaye mu kwezi ari unyishyurira ibiryo bya mu gitondo na saa sita na nimugoroba uyu mwana mubona mukesha Paul Kagame niyo mpamvu nta mwanga ni ukuri abantu bose bari kuri Paul mu muhamashi
Yes, reka tubasuze nshuti bakunzi ba Kinigi Radio and TV mwe mudukurikiye mwebwe mudahema kudukurikira isaha ku yindi ndetse kandi nkuko bisanzwe nkuko muri kubibona kuri kamera ndi kumwe n'abantu bameze neza cyane bambaye mu imipira cyangwa se inifomo irimo ibirango by'umuryango wa RPF inkotanyi ndetse kandi mu makuru namaze kuba mfata ahangaha nuko ari bamwe mu bayobozi bahangaha bagiye kutwibwira hanyuma banatubwire aha duhagaze ni hehe banatubwire impamvu y'ibi birori turi kugereba ahangaha abaturage bishimye ingendo ihajya n'Imana Elisa turabakiriye mwese kuri mikoro za Kinigi Radio and TV murakoze kuduha ikaze yego amazina yanjye Ntakizimana Jean d'Amour yego ndi umukuru w'umudugudu wa Rusenge yego hatwateraniye ni mu mudugudu wa Nyabitare abita kuri Kopavu twaje kwishimira insinzi y'umukuru w'igihugu nyakubahwa Perezida wa Repubulika yego ahangaha duteraniye ni mu mudugudu wa Nyabitare yes ubwo igikorwa kiduhuje twese twamaze kuba tubyumva ahereza na mugenzi wawe nawe atanawe atangira atwibwira hanyuma tuganire murakoze cyane yego amazina ari saba twari Emmanuel yego umuyobozi w'umudugudu wa Nyabitare yego urabona ko twishimye nyine yego Nyabitare na Rusenge turimo turishimye tunejejwe nuko twatsinze amatora kandi uyu munsi wa none tukaba turi mu busabane bwo kwizihiza cyangwa se bwo kunezererwa insinzi yego hanyuma hereza n'abagenzi bawe batwibwire ndikubona n'umumama murakoze cyane amazina ni muhawe n'Imana Esther duteranijwe hano n'insinzi igikorwa cyabaye ejo cyo gutora umuyobozi w'igihugu wa Repubulika Paul Kagame turi mu nsinzi rero nk'abaturage bo mu mudugudu wa Nyabitare turishimye cyane yego yego reka mereze n'uyu mupapa uri iruhande rwanjye mikorofone nawe atwibwire urakoze cyane nitwa Munyarugo Emmanuel yego nkaba ndi Chayimani mu mudugudu wa Rusenge yego ubusanzwe nkaba ndi n'umujyanama w'ubuzima yego izo nshingano zose nkaba nzikora ku bwitange n'icyizere nagiriwe n'abaturage yego uyu munsi rero twishimiye insinzi z'igikorwa twarimo cy'amatora gutora umuyobozi wacu kandi watugejeje kuri byinshi uzana tugeza ku byinshi kuko asanzwe abikora yego mpamvu rero Karusenge na Nyabitare twahuye twishimira igikorwa twakoze kandi twiteguye gufatanya nawe murakoze yego urakoze cyane reka ngushimire hanyuma murakoze kuba mwese mutwibwiye hanyuma nkuko mwagiye mubigarukaho ikibahurije ahangaha ni kwishimira amatora yabaye ku munsi w'ejo washize tariki 15 z'ukwezi kwa karindwi dutora n'umuhagarariye u Rwanda twamaze kuba tumenya intsinzi hanyuma intsinzi y'uyu munsi murimo kwenjoyinga murimo kwishimira muri rusange mwayakiye gute amaranga mutima yanyu ku ntsinzi y'umuryango wa RPF inkotanyi kugeza kuri isaha bimeze bite mu mutima yanyu mwabyakiriye gute hamwe n'aba baturage bose muyoboye mbese muri rusange mwakiriye gute ibyo byishimo byanyu bimeze bite kuko twabibonye abaturage bari bishimye ikigaragara cyo ese mwebwe amaranga mutima yanyu yarayahe murakoze nkuko muri kubireba abaturage bose barishimye natwe nk'abayobozi twishimiye insinzi y'umukandida wacu nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame ku manota ku majwi yagize ibintu twishimiye cyane murabona ko bigaragara no ku baturage ko bishimiye umukandida wacu kuba yagize amanota arenga 99% ku ijana yego rero ni ibyishimo dufite nk'abanyarwanda muri rusange by'umwihariko abo mu mudugudu wa Nyabitare na Rusenge ni ibyishimo dufite namwe muri kubireba ibyishimo umwakarida wacu twamwakiye neza cyane ni intsinzi twishimiye cyane yego hanyuma wowe mama nk'umubyeyi muri rusange nk'umuturage wo muri uyu mudugudu wa Nyabitare mbese wowe intsinzi wayakiriye gute kugeza kuri isaha ibyishimo byawe ni ibihe ese ibyishimo byawe ubikomora kuki murakoze cyane ibyishimo byanjye mbikomora ku ntsinzi yabaye ejo dutora Perezida wa Repubulika yego ku majwi menshi yagize akaba nawe yavuze ati abangiye inyuma sinabapfusha ubusa yego reka mboherereze ishimwe yego amenya ko ritaheze mu kirere yego izi saha ryatugezeho niyo mpamvu duteraniye hano nk'imidugudu ebyiri yego twishimira igikorwa twagezeho yego tumuri inyuma rero ntituzamutererana yego barakoze cyane
hanyuma mudugudu watubwiye kuri mudugudu wa Nyabitare ese wowe insinzi wayakiriye gute abaturage bawe insinzi bayakiriye gute kugeza kuri isaha murakoze cyane urabyibonera nawe yego nuvanga abaturage baranezerewe barishimye yego kubw'insinzi y'umunsi wejo yego munsi wejo awara tunejeje cyane kubera ko iri atariki twari tumaze igihe kirekire tuyitegereje yego umunsi weje rero twanejejwe no kubona insinzi ya nyakubahwa perezida wa Repubulika umukandida wacu yego ni muri urwo rwego rero natwe tunezerewe kubw'ishimwe yatwoherereje nakahe gashya garuka aho ngaho kubw'ishimwe yabohereje ese ni ishimwe yabohereje rimeze gute muri rusange duhereze dute detayi z'uko ayo mashimwe uburyo nawe yaberetse ko yabashimye ni bubuhe buryo yabiberetse ni ukuvuga ngo tukimara kuva gutora twanejejwe na message twabonye yego itubwira ko dukwiriye gukora ubusabane uyu munsi kandi uturutse kuri perezida wa Repubulika yego nuvuga ngo rero niyo mpamvu tunezerewe ishimwe ryatugezeho bisobanuye ko ibi byishimo mufite hari ishimwe nyakubahwa perezida wa Repubulika yohereje mbere nyuma yuko yari amaze kumenya yuko yegukanye intsinzi muri rusange cyane rwose mwariye mwanyweye ntabwo mwanyweye yego ibinyobwa byose byari bihari yego ni ukuvuga ngo na n'uyu mwanya urabona ko abaturage banze kuva kuri site yego bari baba bati turabyina amakabukeye kubera ko twatoye umukandida wacu nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame urakoze cyane uraduhereza mugenzi wawe nawe mikorofone hanyuma kugira ngo tuze kuba twasoza ikiganiro yego nawe turakwakiriye wamaze kutwibwira watubwiye yuko uri chairman mu mudugudu wa Rusenge ndetse kandi nawe uri mu bafite ibyishimo ahangaha wowe ibyishimo byawe ni ibihe ese ni ibiki ushimiranya kuba hawa Repubulika Paul Kagame ndetse no kuba waguma kumushyigikira muri iyi manda agiye kuba yakomeza kuyobora u Rwanda rwacu urakoze cyane kuko nagiye mbivuga kandi nkabigarukaho insinzi twishimira uyu munsi yego ishingiye ku byo yadukoreye nanone anariyo mpamvu twemeye kongera kumwongeza indi manda yego bitewe n'ibyo yadukoreye kandi n'icyizere tumufitiye yego cy'ibyo azana tugezaho yego kubw'iyo mpamvu rero isuku kuko nabivuze nk'umuntu ubishinzwe mu nshingano n'ibyo byose tumushimira bituma uyu munsi duserebura ku mpamvu nyinshi zitandukanye yego zituma iyo nsinzi tuyishimira ni muri ubwo buryo rero ubona ahantu tumeze dutya yego urakoze cyane ese ni nk'ibihe bikorwa remezo muri iyi midugudu yanyu mwaba muheraho muvuga nk'ibikorwa remezo muri rusange muri iyi midugudu kugira ngo tunasoze iki kiganiro twari dufitanye ni ibihe byiza cyangwa nko mu bikorwa remezo byabagezeho muri iyi midugudu muheraho munashimira Paul Kagame urakoze cyane muri iyi midugudu Rusenge na Nyabitare icya mbere dufite umuhanda wa kaburimbo hano kuri Nyabitare yego tukagira umuhanda w'amapave ukoze kuri Rusenge yego tukagira umuriro w'amashanyarazi tukagira amazi yego ibyo byose ni ibikorwa remezo dukesha nyakubahwa perezida wa Repubulika kandi twizeye ko n'ibindi biri imbere birenze ibyo azabitugezaho yego reka mbashimire mwese kuba mwaganiye natwe yego mbabarira cyane urakoze cyane yego niko Ntezimana Emmanuel yego kaba ntuye mudugudu wa Rusenge kaba ndi mutwara sibo yego uri mutwara sibo yego uyu nguyu ni mudugudu wanjye ndamwungirije yego sinzi rero buno yego n'amaso kagira kukareba yego ku gihe ibyishimo abaturage umuriro ku gihe wese nta nyakatsi yego nta nyakatsi amabati ni ku gihe yego amani mu bikoni yego tumeze neza mbese turashinganyije akantu ngiye kubwira rero yego na kantu kamwe na nshaka kuvuga niyo mpamvu ufite mbabarira ngo ubwiye kantu kamwe yego Kagame we emera tugutore egera mikorofone ako kantu gasubiremo cyane Kagame wacu iyambarire rinete kugira ngo tumenye ku gifunsi yego reka ngushimire cyane wakoze cyane reka dusoze ikiganiro Woo! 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 Wo
Yeah.
You are my best hero. Yes.